Iyumvire inkuru mama ya James na bagenzi be ibyababayeho ariko Imana igakinga kaboko. Byari igitondo nk'ibisanzwe, igitondo cyo kuwa gatandatu, kuko hari muri weekend njye n'inshuti zanjye twari dufite gahunda yo gukora sport. Bagenzi banjye twiga mu mwaka umwe w'amashuri ya kaminuza, ari nawo wa nyuma twese twari twabyambariye nk'abagiye muri sport nyine. Twagiye twishimye uko twari 12. Twari dufite gahunda yo kugera ku mupaka w'u Burundi n'u Rwanda. Nk'uko mubibona hano muri video. Bagenzi bacu batubonaga twirikiye bifuzaga ko twajyana. Ariko uko na gahunda bari bararanye twagiye twenyine. Nyine ku magari muratubona. Twese dusa neza nyine nk'abantu bambariye sport. Rwose twari tumeze nk'abantu bagiye muri Tour du Rwanda. Ariko umunyarwanda yaravuze ngo na wamenya icyo umunsi uhatse. Komeza wumviye inkuru ibyatubayeho. Huye turayirenga ubwo tuba tugeze muri Nyaruguru. Tubura metero nk'ijana ngo tugere ku mupaka w'u Burundi nibwo ibintu byabaye urusobe. Inkuru mbi yumvikana mu matwi yacu aho nta n'umwe wamenye ibibaye, kuko twese mu rugendo rwacu hari harimo intera nini, ibyo bigatuma utamenya amakuru y'ukuri inyuma cyangwa imbere. Kuko twari turi ku magare, buri muntu nyine yagendaga kuri ritme, kandi hari harimo intera ya metero nini ku buryo tutamenyaga ibyabaye ku muntu w'imbere cyangwa inyuma. Ariko gusa gahunda yari kugera ku mupaka w'u Burundi. Uko twari dukurikiranye ku magare, uko twari 12, bane muri twe njye na bagenzi banjye batatu twakoze impanuka, buri muntu yaguye ukwe. Njye aho narindi sinamenye inkuru ya bagenzi banjye, ko icyo gihe nari nataye ubwenge nakomeretse bikomeye nk'uko ubibona kuri iyi foto. Kasike nari nambaye yasadutsemo ku buryo wabibonaga wese byamuteraga ubwoba niba ndamuka. Ariko nawamenya iby'Imana. Ubutabazi bw'ibanze bwahise buhagera ubwo imodoka ya kaminuza yahitaga ihasesekara iza kudutwara kwa muganga. Icyo gihe intego yacu yari ukugera ku mupaka w'u Burundi n'u Rwanda, ariko nyamara uko twari 12 umwe wenyine niwe washije kuhagera, nawe atazi ibyatubayeho kuko ari we wari imbere. Inkuru mbi nawe itashye mu matwi ye yahise asubira inyuma acyumva ko twakoze impanuka. Muri bane bari bakomeretse nanjye ndimo, ni njye wari uteye ubwoba kuko abambonaga bose byabateraga kwiheba bitewe n'uko isura yanjye yari yangiritse nk'uko ubibona hano. Aho nagerageje guhisha isura yanjye kuko yari iteye ubwoba, uwambonaga wese yibazaga niba ari jye James asanzwe azi cyangwa undi. Umuntu wese wabibonaga akikora ku myanya ndangakumiro ati umubiri we. Ubwo batugejeje kwa muganga nyine ku bitaro bikuru bya CHUB I Butare, nibwo bakomeje kutwitaho. Abaganga murabizi ko kwita ku barwayi ari ibintu byabo. Muganga akaza kampumuriza, gusa muri jye numvaga nta kizere bitewe n'uburyo nari merewe. Uburibwe bwari mu mubiri wanjye nibyo ari binyoreye kwihindura, kuko umugongo wanjye wari wangiritse cyane. Ubwo nyine mu rugo inkuru yabagezeho, mushiki wanjye yabashije kuhagera niwe wahageze bwa mbere. Akingubita amaso biramurenga, amarira atemba mu maso. Ariko nyine nihagararaho nk'umusore, kuko abambonaga niwe babonaga uburyo ndemerewe kurusha njyewe, kuko sinirebaga isura yanjye. Ariko ibyo ari byose yari yangiritse kuko banze no kumfotora. Agenda karamufashe, amarira azenga mu maso akimbona. Iyo nabazaga muganga igihe nzamara mu bitaro, yambwiraga ko byibura amezi atatu ngo nzaba ntangiye koroherwa, ariko simbyizere bitewe n'uburibwe nagiraga mu mubiri wanjye. Nakomezaga kubaza amakuru y'inshuti zanjye, twari twazindukanye umunsi tugira aksida, nabo bakambwira ko bari koroherwa. Imiryango, inshuti, abanyeshuri twiganaga bakatuba hafi baza kutureba no kuduhumuriza. Icyaje kunkura umutima nuko igihe nasurwaga n'inshuti zanjye, hari umwe mu bantu baje kunsura akimbona yahise agwa igihumure yitura hasi. Mu byukuri nashishikajwe kumenya n'uburyo koko nsa isura yanjye ku buryo isigaye ikanga abantu kugira ngo baniture hasi. Ariko bakomeza kukumbwira ko iteye ubwoba, nari nabyimbye mu maso hose, isura yanjye yarahindutse yarangiritse. Aho ubibona nagerageje guhisha ko yari iteye ubwoba. Mu byukuri njye numvaga nshaka kujya kwiga no gusubira mu buzima nari nsanzwemo, ariko iby'Imana nta wamenye. Njyewe rero nago natinze aho kwa muganga CHUB, nahise noherezwa I Kigali. Ariko n'ubundi za nshuti zanjye n'abanyeshuri twiganaga bagakomeza kunyitaho, ubwo ari nako bita kuri bagenzi banjye. Namaze kwa muganga igihe kitari gito, nibwo Imana yakinze akaboko bikaba ngombwa ko nsubira ku ishuri kugira ngo nige. Mu by'ukuri nari nkumbuye kwiga. Nasubiye ku ishuri ntarakira neza. Icyo gihe nari nambaye umukandara nkamugendana, ariko abantu benshi nabyo bari bazi. Umfasha kugira ngo mbone ukuntu ngenda ndetse n'amagufwa yanjye yongere asubirane. Ibyo rero narabigendanaga mu ishuri, gusenga n'ahandi hose.
ariko mfite icyizere ko bizahinduka. Nkigera muri kaminuza, abantu benshi byabakoze ku mutima kuba nagarutse kwiga ndetse n'abagenzi banjye, kuko bumvaga ko tutazongera kubaho bitewe n'impanuka twari twagize. Abatubonaga bose bakumirwa bakibaza niba tuzongera kubaho, ariko icyo gihe Imana yakinze akaboko twongera kuba bazima. Iyo ni inkuru y'ibyambayeho ubwo nanjye numvaga mbonye akazuba karashe ngiye kwishimisha nk'abandi. Ntazi ibyo umuntu hatse, ariko nakuyemo isomo. Nabyutse nk'abandi n'inshuti zanjye turagenda, ariko ibyatubayeho ntabyo twigeze dutekereza ko byatubaho. Kuko twari dufite gahunda yo kugera ku mupaka, ariko mugenzi wanjye umwe wenyine niwe wabashije kugerayo. Nawe cyumva inkuru yacu ntabwo byamuguye neza, kuko yahise akataragaruka. Iyi ni inkuru y'ibyambayeho, birashoboka ko nawe ubyukana inzozi cyangwa ufite gahunda nk'abandi bose, yewe wanabyambariye cyangwa witeguye kubyaza umusaruro, nkuko natwe twari twambaye tugiye muri siporo. Ariko naje kumenya yuko tomorrow is not mine. Umunsi tugira impanuka na muntu n'umwe wigeze ubitekereza ko byatubaho, kuko twumvaga tugiye muri siporo tukagaruka, ariko ntabwo twigeze turangiza urugendo twari twihaye ko twagenda. Nawe birashoboka ko hari igihe wumva ushaka gukora ikintu, hari igihe wumva hari ahantu ushaka kujya. Muri uru rugendo cyangwa muri aksida yanjye nakoze, byansigiye isomo rikomeye cyane mu buzima ntigeze ntekereza. Menya ko uwo munsi waramutse ariwe munsi wa nyuma mu buzima bwawe. Nakuyemo isomo rikomeye cyane, nakuyemo urukundo, nkuramo kubana, kuko turwaye benshi batweretse urukundo. Ikindi nakuyemo gikomeye ni ukumenya ko uyu munsi ndamutse ariwe munsi wanjye wa nyuma, ntazi iby'ejo kuko ntarawugeraho. Birashoboka ko nawe ubyuka ufite gahunda, ariko uzajye wibuka ko wenda nyuma y'iminota mike ushobora kwitaba Imana, cyangwa undi munsi ukurikiyeho nuramuke. Ibyo rero byanteye kugira ngo mbasangize iyi nkuru, babwire ko ubuzima tubayeho cyangwa igihe turimo anytime ushobora kwitaba Imana. Rero bigusaba gukora ibyo ugomba gukora mu gihe ukiriho, kuko natwe n'Imana yakinze akaboko naho byari birangiye. Ndagushimiye niba iyi nkuru hari ikigufashije. Ese nawe ujye ubyuka ukagira gahunda zawe ukagenda. Ibuka ko uyu munsi ari wawe wonyine, ejo atari uwawe. Ukore neza, ubane n'abantu neza, witonde. Nawe wumvise iyi nkuru iukore ku mutima, cyane cyane ndabwira urubyiruko, tubyuka dufite gahunda, tugenda ahantu hatandukanye, duhura n'inshuti zitandukanye, ariko mu by'ukuri nitumenye ibizakurikiraho. Niyo mpamvu ibyo tugomba gukora tugomba kubikora none, kugira ngo nugenda uzabumvize ko hari ibyo wasize ukemuye. Ndagushimiye cyane, yari James. Gusa njye na bagenzi banjye ubu twese turi bazima, turashima Imana ko yabaye. Reka twizere ko wumvaga inkuru ya James, hari icyo igusigiye, hari n'ubutumwa ukuyemo. Ese nawe ujye ubyuka ufite gahunda nka James? Igihe ni umwanya n'uyu wo gukora ibyo ugomba gukora. Kuko na James yumvaga hagiye azahagera amahoro we n'inshuti ze, ariko unfortunately ntabwo bageze aho bagera kuko bahuye n'impanuka. Urakoze kumva iyi nkuru ya James. Niba ushaka kumenya byinshi, ibiganiro ndetse n'inkuru zitandukanye zubaka kandi zifasha, nyarukira kuri YouTube channel yanjye Ntagara Official. Urabona byinshi ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, yaba kuri Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, aho hose tuba twahageze ngo tukugezeho inkuru zigufasha. Bifurije guhamuka ronka.